Itangazo: reka tubabwire ko ibibazo bikomeje kuba byinshi ku masoko. Ikiro cy'ibishyimbo ni 1500, ikiro cy'umuceri ni 1800, naho ibirayi nabyo byavuye kuri 300 bigeze kuri 600. Ikiro cy'igitoki cyavuye ku 180, ubu kigeze kuri 500. Reka tubabwire ko nta dodo za cinquante zikibaho, ahubwo dodo zisigaye zigura 300. Nta gitunguru cy'100 kikibaho, igitunguru ni 300. Reka tubabwire ko inzara ikomeje kuzamuka mu Rwanda. Reka tubabwire ko ibijumba nabyo byazamutse, ubu ikiro kigeze ku mafaranga 600 kivuye ku 100. Ese murabona inzara itatwishe mw'abantu mwe? Mwagize icyo mukora ko abana bagiye kwicwa n'inzara? Ejo bundi muherutse kuvuga ko mugiye gukora ibishoboka byose mukagabanya ibiciro ku masoko, ariko uko bucya niko birimo kugenda byiyongera. Ifaranga ryacu ntacyo ririmo riratumarira da. Nimugire icyo mukora, kuko dore inzara iratwishe, inzara iratwishe, inzara iratwishe rwose, mu nda nta kintu kirimo. Abadepite namwe reka tubasabe: ese kuki mwadatora itegeko rigena abantu bagiye kwicwa n'inzara? Mumenye ko amafaranga muhembwa ari imisoro y'abaturage. Nimugire icyo mubakorera, mubavugire, sibyo ra? Aya yari amakuru yagezwagaho na Gasumuni Nzaba Mbibona. Ibyo biciro biri ku isoko nabyo mubyiteho. Iko.